Mu bihe bitandukanye abaturage batuye mu karere ka Rubavu ntibahwemye kugaragaza ikibazo cy'umutekano muke ngo guterwa n'itsinda ryiyise abuzukuru ba shitani bagasaba ko ngo iki kibazo cyakagombye guhagurukirwa n'inzego z'umutekano ngo ariko kugeza na n'uyu munsi wa none n'ikibazo cyaburiwe umuti n'urukingo ngo kubera yuko abaturage nta ubasha kugoheka ouvre la porte de la cour les vaches et tout le monde ngo twewe ngo harabaraza ginga munsi kubera iki Kagame yagohereza giringa y'ibihumbi 500 ngenda mugabo mvite none ngiye sinayiraza no kukaguraho ndyami ibisamba ahubwo icyo mwadufashaho icyo bafasha ibinyamunyukuru ngo byashize icyo bazafata bakirasira ku manywa nyaruhanga n'uwenda twagi mutekano bakirase turugariwe n'ibisamba ndakakwambura abajura baza nijoro bakaza mu gihe cy'abantu basengereye urebye muri rusange abajura byo batwogarisha bitewe n'abajura baba bahari ushyira agatungo hanze nta nkoko warekura muri rusange nirwo rufungiranye inkoko cyangwa se amatungo magufi nirwo ruyarinze badufashije rero bakajya wenda bahereza umujura bafasha bakamuha igihano gihanitse byadufasha mu buzima n'abaturage bakagira umutekano nk'uko bashyiraho n'abashinzwe isuku umutekano buri kintu bashyira abagisimba bakakwiye gutora abantu bashinzwe kurwanya buzukuru bakaba bagiye baba mu ivene runaka yabona wenda hari uwo bashatse gusagararira bakamutesha ndakeka wambaye imyenda y'umutekano nta kintu bagutwara kuko bo banakwamburega ku ngufu udafite n'imbaraga abana guhitana banakwica cyangwa utabazi mukiza akawe wenda wiyirukire utabazi ukabishora aho birangira banagukebye baba bafite n'ibyuma ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera avuga ko ikibazo cy'umutwe wabiyitiriye abuzukuru ba shitani ngo iki ngiki batari baherutse kucyumva ariyo mpamvu asaba abaturage gutangira amakuru ku gihe cyangwa se bagahamagara nimero ya polisi itishyurwa bagatanga amakuru ngo ikibazo nk'iki kikaba cyashyirwaho iherezo tuvuge kuri icyo kibazo kugira ngo n'abantu bacyumve twakigaragaje inshuro nyinshi ngira nzi ko twabibwiye abaturage tukabibwira abashobora kuba babyitirira ko nta tsinda rizwi ryitwa abuzukuru ba shitani kuri iyi si mu Rwanda nako mu Rwanda gusa reka tube kuba kuri iyi si wenda ubwo simbizi ariko mu Rwanda ariko noneho uri bw'umwihariko ha Rubavu arabyitirira rero bagakora amakosa cyangwa bagakora ibyaha bamenye ko baba bakora nyine ibyaha kandi bikabagaruka ibyo kwita abuzukuru ba shitani rero abo baturage bamenye yuko ari ibintu ngira ngo wenda abantu cyangwa se umuntu w'umujura ashaka kubakangisha ariko nta tsinda rizwi gutyo rizwi ku buryo budasubirwaho twagiye dukomeza kubikurikirana twagiye dufata nyine abantu bahunganye umutekano twagiye dufata abo bajura ariko usanga mu by'ukuri ahubwo sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda ariko mu cyongereza babyita misi cyangwa se ngira mu gifaransa byitwa miti sinzi uko bivuga ariko ni ibintu rwose bidahari icyo ni kimwe icya kabiri turagira ngo tubwire abaturage batanga amakuru ngo wari ubivuze neza uti umujyi wa Kigali bigeze kuba birashogora niko bimeze nyine twavuze ko iyo tubonye abakoze icyaha cyangwa habaye ubujura abaturage bakaduhera amakuru ku gihe nta muntu wakoze icyo cyaha cyangwa wibye ushobora kuducika rwose ibyo rero mujye mubabwira ahubwo muhite mutanga telefoni zaba ari izacu cyangwa se ari za polisi ikorera mu ntara no ku turere no mu mirenge itandukanye cyangwa se na telefone tuzi n'ubundi batabariza 112 duhite dukurikirana amakuru mu maguru mashya tubamara impungenge abo baturage tubamara ubwo tubabwira yuko ntibatanga amakuru byihuse asigaye umuntu wese wahungabanyije umutekano birimo n'abo bajura cyangwa se n'abo bajura bashikuza abantu hanyuma polisi imukurikire iba yamufata umushyikirize ku ruhande rw'abaturage nabo ubwabo bavuga ko iki kibazo cy'abuzukuru ba shitani batahwemye kukigaragaza ngo ahubwo umwanzuro babona wafatwa ari uko bakagombye kurasiba ibisambo cyangwa se banafatwa bagafungwa ngo ntibahite barekurwa nka kimwe mu byatanga umuti urambye ku kibazo cy'umutekano muke uterwa n'ababuzukuru ba shitani BTN TV mu karere ka Rubavu Ndindahiro Valens Papi. Ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abagabo bari gukubitwa n'abagore bishakiye bakavuga ko ngo ikibashingura ari uko iyo bageze imbere y'inzego z'ubuyobozi zirengagiza ngo ihohoterwa bakorewe tugiye dukubitwa n'abagore ndakundi
twasabye umutekano baranga bahana abo bagore bari kwirwa mu kabare baranze ndakundira rero twemeye gupfa ni urupfu rwo president Atanase twe turi kurengana ndi kubona abagabo b'iki gihe bararenganye abagore mbese bari kuyitwara ku bagabo nabe n'icyo ushinje uvuga ko abagabo barenganye nuko nje ndabibona ndabibona umugore akagenda akaja kunywa agataha saa tanu za nijoro cyangwa saa yine mugabo yamubaza ati si kutashe bwije ati ndumbyira ubusa ati ntabwo uri umugabo abagabo ndibabuze urumva reka abagabo b'iki gihe rwose nje ndi kubona barenganye cyane baratwisha urupfu turi kubora ahubwo bagerawe bakaduca amandi twebagabo ngo twishe umutekano umubajije ati uvuye he ukoraga ibiki ibyo ukora ko nakubonye uri mu kabara kanaka ibyo rero wagera mu rugo ukabizira ngo reka bakwice noneho niba umubajije ngo yagihe yasakuza ushizwe umutekano mu mudugudu akaza kugufata akahita kujyana kuri polisi yakugeza kuri polisi bagahita bagufunga ukanakubitwa niyo mpamvu rero abagabo twaguye ng'ibere bakomeza bavuga ko impamvu bari gukubitwa n'abagore ngo ariko bari kubaca inyuma ngo bagera mu rugo bagatangira gushaka urwiyenzo ngo ari nako bari kubita amazina bambura ubumuntu ngo bagashengurwa no kujya kubarega ngo ahubwo bagakubitwa babwirwa ko nta mugore wohotera umugabo yava mu bandi bagabo yagera mu bwawe mu maziki wa musegawe akinga gaturumbuka karariyo ngiyo wakoma rero ngizi ngo ni ubuyobozi bagutwara muri mabuso wamara mu cyumweru kaza none wajyamye utazongera gukoma baramukubita ahubwo bakamufunga bakamufunga ubwo ngatwe rero tukagenda tukasobanura uyu mugabo ararengana umugore aragenda agataha nijoro yataha nijoro ugasanga umugabo yamubaza ngo uvuye ngo ceceka wa mugabo urumva rero ko abagabo bararenganye rwose abagore bameze nabi cyane tanga kukwita imbwa kwita ingegera rimwe na rimwe ugasanga nyine tuyigire mu bandi bagabo bavuga wajya no kumushaka bakanagukubitira rero tugataha uzireye bikarangira da nanone bakomeza bavuga ko uyu mugabo afunzwe umugore asigara mu mitungo bashakanye ngo ari kuyisangira n'abamufashije kumufungisha iyo amaze gufungwa wa mugore ahita akaba bya bindi by'umugabo atunze akajya bisangira nabo bayobozi b'imidugudu mu kabare akaba iyo nyungu yabo bafite icyo gihembo cyabo bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zajya zirengagiza amarira y'abagore ngo ahubwo bagacukumbura bashaka kuri mu makosa ngo kuko icyo abagore babatsindisha ari amarira kuko barira bakagira ngo bari mu kuri arariraga noneho umwana yabamufashe mu ndoki yatabaza wakoma ngo igipingo none akarira cyane kuva ngo bakujyane imyenda agashwanyagura hari n'abizi dufata n'ubwembe bakikeba kugira ngo babone turasobanura kujyana polisi niyo dusaba ntiyumve amarira y'abagore kandi mudugudu nawe arengera abo bagore kuko iyo bavuye mu kirombe baramusengerera bakumvikana niyo ibyo abagore bamubwiye mudugudu akabyandika bagera kuri polisi nawe ikabyemera umugabo agakubitwa azi akarengane kandi ari mu rugo naho umuntu twararenganye nk'uyu murenge wa Nyakiriba wagira ngo ndabayobozi barimo niba bahaba batahaba abagore bagiye kutwica urupfu rubi BTN TV yifuje kumenyesha ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bavuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo buteganya kugikoraho maze ku munwa wa telefoni nzabonima Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'aka karere ntiyabasha kuboneka Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Nyina w'umuntu Marie Grace umubyeyi w'umwana ufite imyaka 4 n'igice utuye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge avuga ko umwana we nubwo agejeje imyaka 4 n'igice ariko atarabasha kuba yagenda bitewe n'uburwayi yagize kuva yavuka ariko ngo habonetse ubuvuzi busumbije ku bushobozi yari afite yabasha gukira nk'uko abivuga Ikibazo afite ni cy'umuga bw'umugongo n'amaguru Icyo cy'igihe ko cyose ntabwo cyumva cyabaye paralize bisabasha kuba yavuga yanamenya n'umuntu bavugana ubwenge bwarabufite ariko amaguru ntagenda no kwica ntabwo yica neza kuko bamubaza umugongo icyo kibazo yari akivukanye avukanye isuku ifite abavuzi baba babizihenda veterine yavuze bamubaga umugongo urwungano rw'umugongo ariko haje no kuziramo ikibazo cy'amazi mu mutwe bamushyiramo vipishente akivuka CHK nyuma y'igihe ko agenda akura
akagenda nyine mbona ari umwana nk'abandi ariko gice cyo hepfo cyose kiri paralize atabasha kuba yahumva atabasha kuba yakucana neza atabasha no kuba yagenda mbese bari ahantu hamwe ingaruka zo ni nyinshi ko yagiye nko kunyara ntago abyumva ni umuntu winyarira kwituma ntago yabasha kubyumva kumva ni uguhora yambaye pampa no mu bantu ntago wamujyana mu rutungo yizeye ko ataza kwinyara cyangwa yinyarire kumva ni ingaruka nyinshi cyane ari ejo hazaza he no kuruka atenkeje kuko kumva ni umuntu wese ushobora kuzabasha kugira icyo yimarira mu gihe cye kizaza icyifuzo cyanjye nifuzaga ko nabona ubufasha umwana akabona ubuvuzi kuko abonye ubuvuzi aracyari mutoya agakurikiranwa neza yabasha kugira icyo azimarira ejo hazaza akazabamo n'umuntu ukomeye byibura akazabasha no kwiga kuko mu mutwe we ni hazima akomeza avuga ko hakenewe amafaranga arenze ubushobozi bwe nyuma yaho we yagerageje none amafaranga akaba amaze kumushiraho yego ubuvuzi burahari Gatagara baravura abana nk'aba ngaba niko bambwiye ubwo nabegeraga barambwiye ngo nzamujyane Gatagara ubuvuzi azabubona byibura abashe kuzakura neza bamukomukosorera amaguru igice cyo hasi wenda byibura niyo atabasha kumva ariko kibashe gukomera ntikizihe nahine ngo abavuzi barahari bamufashe ate ni amafaranga kuko ibyo byose ni amafaranga ntabwo bamugurira ku buntu ibyo byose ni amafaranga mu by'ukuri kuko baranambwiye ngo azakenera akagare kandi akagare karahenze nta bushobozi mfite bw'akagare n'ubwo buvuzi kujya kumujyana mu bafiziyo kugira gute 13 zamuvuza na miliyoni 13 zamuvuza kwivuza nifuzaga ko umuntu wese ufite umutima ufasha kugira neza yamfashe nkazakurikirana n'umwana Mu cyifuzo cye asaba abagiraneza kumufasha uko bashobozwa banyuza inkunga yabo ku murongo wa telefone ye ngendanwa. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.